Reka tubasuhuze bakunze ibiganiro bitandukanye Patrice TV televiziyo yakiza gatolika mu Rwanda ibategurira muri kumwe na Maurice Bisengimana. Nguyu wa mwanya w'ikiganiro kibeho ubutumwa n'iterambere. Ni ikiganiro kigaruka ku iterambere rya kibeho n'ubutumwa bwayo, ahanini tukagaruka ku gikorwa cyangwa se umushinga wo kwagura ibikorwa by'ingoro ya Bikira Mariya hano ikibeho. N'ubu ngubu niho turi, inyuma yacu muri kubona ko turi ku mbuga y'amabonekerwa. Muri iki kiganiro rero ngiye kuganira na Padiri Jean-Pierre Gatete, akaba ari umuyobozi wungirije w'ingoro ya Bikira Mariya ikibeho. Mu gice cya mbere tugiye kuganira ku munsi ukomeye w'itariki ya itariki ya 31 Gicurasi, aho iyi ngoro mu mwaka wa 2024 iraba yujuje imyaka 21 ihawe umugisha. Araza kudusobanurira icyo gikorwa cyagenze gute, ubundi ngoro aho hantu k'ubundi haba hari umugisha, kuhaha umugisha wundi bivuze iki, arabidusobanurira. Mu gice cya kabiri turaza kubatambagiza muri chapelle y'amabonekerwa. Ntago ari kenshi twagiye tubereka ibyo bice, ariko turaza kubereka chapelle y'amabonekerwa, aho neza neza imyaka isaga 40 irashize abana b'abakobwa batatu bigaga muri iki kigo babonekewe n'umubyeyi Bikira Mariya. Imwe rero muri iyo chapelle tukaza kuyisura tukadusobanurira uko byari bimeze muri icyo gihe. Muri kumwe na Maurice Bisengimana, ndashimira Anita na Liliane bari kumfasha kugira ngo ikiganiro kigende neza. Mu gutangira reka me umwanya nanaha ikaze Padiri Jean-Pierre Gatete. Padiri, muraho. Muraho neza. Kibeho kwa nyina Jambo, murahumeka amahoro. Namwe mwahageze murabibona. Yego. Nguyu rero Padiri Jean-Pierre Gatete, umuyobozi wungirije w'ingoro ya Bikira Mariya ikibeho. Mu gutangira reka twihute cyane ku ijambo, atubwire mu myaka 21 ishize iyi ngoro ya Bikira Mariya ihabwa umugisha, ubundi kwa hantu bizwi ko hari umugisha ijuru ryamanutse rigasura isi nk'uko bakunda kubitubwira, kubera iki icyo gikorwa cyabaye ikindi cyo kuwa umugisha nanone? Rakoze Maurice, burya umugisha ntabwo utuba, nta nubwo utubuka. Duhora iteka dukeneye umugisha. Nibyo koko ahantu n'ahantu h'umugisha ni ubutaka butagatifu aho umubyeyi Bikira Mariya yabonekeye. Birahagije ngo tuhite ahantu h'umugisha, ahantu hatagatifu, kuko ariho ijuru n'isi byasabaniye. Maze umubyeyi Bikira Mariya akaduhera ubutumwa ureba isi yose. Ariko mu bijyanye na Kiliziya n'inzego zayo hari ibigomba kwemezwa. Ibigomba kwemezwa, murabizi, ubu tumaze igihe kuva muri tariki ya 29 z'ukwezi kwa gatandatu 2021, ubwo kibeho hemezwaga nk'ahantu habonekewe n'umubyeyi Bikira Mariya, maze Kiliziya y'i Roma na Kiliziya y'u Rwanda bikemeza ko abakobwa batatu, Alphonsine Mumureke, Natalia Mukamazimpaka na Marakara Mukangango, aribo babonekewe n'umubyeyi Bikira Mariya mu mwaka 81 kugera 89, aho yasozaga umubyeyi Bikira Mariya yasozaga amabonekerwa ku mugaragaro. Nuvuga ngo rero urugendo Kiliziya ikora igenda yemeza aho hantu, kuko hariho komisiyo ishinzwe gukurikirana iby'abari abana, komisiyo medicale na komisiyo teologique, kugira ngo barebe ukuri mu byabagaho muri mubonekerwa. Nuvuga ngo kuba hano rero harabayeho hagahabwa n'umugisha, iriya Kiliziya yubatswe mu 2003 niko tubizi, ihabwa umugisha tariki ya 31 z'ukwezi kwa gatanu 2003 na Kardinali Sepe, intumwa ya Papa. Bigaragara ko Kiliziya igomba kubyemeza. Umugisha Kiliziya yahawe ni umugisha ugaragaza ko Kiliziya y'i Roma na Kiliziya y'u Rwanda muri rusange byemeje koko ko ibibera ikibeho ari byo, kandi biza mu murongo wo kuzuza ibyo umubyeyi Bikira Mariya yasabye hano ikibeho. Bivuze ko rero umugisha wahawe iriya Kiliziya ntabwo uvuguruza umugisha wa kibeho, na nyuma ngo umwimerere wayo kuba umubyeyi Bikira Mariya yadusuye, kuba ijuru ryarasabaniye n'isaha ngaha, ntabwo umugisha uvuguruza, ahubwo nayo ngo urayiwunganira. Ntabwo umugisha uvuguruza undi, niyo mpamvu Kiliziya mu rwego rwo kubihamya
ubikora mu bwo buryo ugatanga umugisha kiriziya igataho ku mugaragaro. Padiri Gatete, umuntu yakwibaza ngo mu myaka 21 ni iki mubona abakristo baronkeye hano, kuko imyaka 21 ni imyaka myinshi, ni imyaka umuntu aba amaze kugimbuka iyo ari umwana, bamaze kuba mukuru, none ku myaka 21 abakristo basengera hano baharonkeye iki? Nituvuga imyaka 21 gusa, ngo tujye muri imyaka 42. Yego. Kuva mubonekerwa ya Kibeho atangiye yemejwe mu 2001, ariko mbere yaho n'ubundi abakristo bakomeje kuza. Urumva kuva muri 81 abakristo barazaga bagakurikirana ibya Kibeho, kubera ko umubyeyi w'icyamari igihe cyose yabonekeraga ni Kibeho, yabaga yatanze gahunda abantu bakava hirya no hino mu Rwanda ndetse no hanze, bakaza gukurikirana ibyo muneshwa Kibeho. Kuba yaremejwe mu 2001 ntabwo ari uwo munsi cyangwa se mwaka abantu batangiye kumva neza impanuro z'umubyeyi w'icyamari no kuzishyira mu bikorwa. Kwemezwa ni ukugira ngo abantu bose bajye baza bazi koko hari icyo baje kuhavoma. Ariko ubutumwa bwatangiwe hano mu 81 bwagiye bwera imbuto nziza. Ariko ngarutse ku kibazo mbajije, mu gihe cy'imyaka 21 koko abakristo baza gusengera ahangaha bakinjira muri iyi ngoro y'umubyeyi Bikira Mariya, ubwe yasabye kugira ngo ibe ikimenyetso cy'uko yadusuye, hari byinshi byahindutse mu buzima bwabo natwe ubwacu tubona. Hari abantu baza bananiwe ariko bagataha bishimye, bagataha bafite igisubizo cy'ibibazo byabo, bagataha bumva ko bakiriwe n'umubyeyi Bikira Mariya. Kibeho rero, nk'uko Musenyeri Misago abivuga cyangwa yabyifuje, hagomba kuba ahantu abantu biyungira, ahantu abantu bahurira n'Imana, ahantu abantu bazafite inyota y'Imana maze bakayibona koko mu buzima bwabo no mu bikorwa Imana ibakorera, ibyiza byose Imana ibakorera. Tuvuze rero imbuto zeze mu icyo gihe cy'imyaka 21 ntabwo twazirangiza, ariko ibigaragara Kibeho ni ihuriro ry'ahantu abantu bashaka kwiyunga n'Imana ndetse no kwiyunga n'abavandimwe. Hari imiryango myinshi zifite ibibazo ndetse bamwe bagiye no gutandukana, ariko bakavana ikindi cyizere kibafasha kongera gutera intambwe, icyizere kibafasha kongera kureba ubuzima mu ruhande rwiza. Ngo Kibeho mu myaka 21 yafashije abantu benshi, abakristo benshi, kurushaho kwegera Imana, kurushaho kumva ubuvugi bw'umubyeyi Bikira Mariya no kurushaho kumusanga kugira ngo abaruhure, abafashe, abaherekeze mu rugendo rwabo nk'abakristo. Deka noneho tugere ku ngingo imaze iminsi abantu benshi bakurikira cyane, y'umushinga wo kwagura ibikorwa by'ingoro ya Bikira Mariya. Uyu mushinga ntabwo ari ubwa mbere mutangije ku mugaragaro, ni umushinga umaze iminsi, ahubwo abantu bakwibaza ngo uwo mushinga ugeze hehe, ishyirwa mu bikorwa byabo ubu bigeze ku umushinga ugeze muri rusange? Nagira ngo mvuge ko umushinga watangiye mbere kera, mbere y'icyorezo cya COVID, ariko uza gukomwa mu nkokora nyine n'icyo cyorezo. Umushinga wongera gutangira mu buryo bufatika, mu buryo bugaragara, burimo imbaraga ku itariki ya 31 z'ukwezi kwa gatanu 2023, ubwo turi mu mwaka umwe icyo gikorwa gitangiye ku mugaragaro, kandi gishishikarizwa abakristo. Navuga ko ari igikorwa buri mukristo wese agomba kwiyumvamo, kuko Kibeho ntabwo ari ya diyoseze ya Gikongoro gusa, Kibeho ntabwo ari y'u Rwanda, Kibeho ni iy'isi yose, kuko hatangiye ubutumwa ureba isi yose. Niyo mpamvu rero muri cya gikorwa twatangiye umwaka ushize ku buryo bugaragara kandi bufatika, dushishikariza abakristo bose ndetse n'abatari abakatolika, abakunda umubyeyi Bikira Mariya, inshuti za Kibeho, abari mu mahanga, bose bakumva ko igikorwa kigomba kuba icyabo. Impamvu twagishyizeho cyangwa se impamvu umushumba wa diyoseze ya Gikongoro yabonye ko ari ngombwa, ni ukugira ngo dufatanye, ni ukugira ngo dutizanye imbaraga, maze Kibeho tuyihe ko kubwagukira. Urumva ngo impamvu tubivuga cyangwa se twifuza kubikora ni ukugira ngo Kibeho ibone aho yagukira. Ibikorwa byo ni byinshi, imishinga ya Kibeho ni myinshi, nubwo akenshi abantu bagaruka gusa ku mushinga wa kiliziya nini, ariko Kibeho ikeneye byinshi byayifasha kuba ingoro koko yiziye umubyeyi Bikira Mariya. Niyo mpamvu dushyira imbaraga muri ubu bukangurambaga kugira ngo umukristo wese abyiyumvemo, kuko Kibeho
ni ishema ry'umukristo ni ishema ry'abakunda umubyeyi Bikira Mariya umushinga buryo maze umwaka mu abantu bavuga ngo maze umwaka mutangiye na nyuma ya COVID-19 isi yose yanyuzemo nagaru Rwanda gusa ubwo tuvuga ngo challenges muri guhura nazo ni izihe kuko umwaka umwari ishusho mumaze kubona iterambere ry'ibyo bikorwa zimwe mu nzitizi cyangwa ingorane cyangwa imbogamizi duhura nazo nuko abantu batagenda babyumva kimwe hari iyo tuvuze kwagura ibikorwa by'ingoro abantu bahita bumva kwagura kiriziya cyangwa se ko tugiye kubaka kandi twebwe ubwa mbere cyangwa amambere ni ugushaka ubwagukira ingoro ikagira ubwagukira ukubona kibeho na Nyaruguru muri rusange uko igenda itera imbere niko nabantu bagenda bayisanga ejo cyangwa ejo bundi dushaka gusanga nanyo bongo twarinjiriwe ya ingoro itagifite ubwinyagamburiro yego nuko banza gushaka ubutaka buhagije none n'ibindi bikorwa twahashyira hari biro hari reception aho bakirirwa abantu hari aho imodoka ziparika nubanga n'imishinga myinshi igera kuri 21 tugomba kureba mu buryo bwagutse icyo ni cya mbere inzitizi ya mbere cyangwa simbogamizi ya mbere duhura nayo nuko abantu batarumva neza icyo dushaka cya mbere ko ari kwagura ibikorwa by'ingoro guha ingoro ubwagukiro aho ngaho rero ni imbogamizi ko abantu batabyumva neza cyangwa kimwe ikindi nuko ubukangurambaga butaragera mu madiyosezi yose ku buryo bufatika ngo buri wese abigire ibye duhereye ku episkopi ku basaseridoti ku bakristo muri rusange buri wese akabigira ibye buri wese akumva ko hari uruhare agomba kugira muri iki gikorwa yego n'imbogamizi nayo abadukurikiye tubabwiye ko turi mu kiganiro kibeho ubutumwa n'iterambere ndi kuganira na Padiri Gatete Jean Pierre umuyobozi wungirije w'ingoro ya Bikira Mariya ikibeho turi kuganira nyuma y'umwaka umwe atangiye nono ibikorwa byo kwagura iyo ngoro y'ibyo Bikira Mariya nk'uko yabyifuje ubikorwa bigeze he imbogamizi ati harimo imyumvire itari yabagikwira cyangwa se itangana mu bantu diyosezi zose zitari zabyumva ariko hari n'ibyiza mwakishimira nyuma y'umwaka umwanya ni wanyu yego murakoze ibyiza byo ni byinshi no kubona abakristo babyishimiye nacyo ni ikintu cyiza hari ama paruwasi amwe namwe akwiye no gushimirwa turebye nka paruwasi ya Mwezi yakoze urugendo rwose igaragaza ko ifite ubushake icyo gihe ndumva yaratanze 5 million nk'abakristo kandi bavuga ko bazakomeza bakabikora ikindi rero nuko abakristo usanga bashaka kumva neza no gusobanukirwa ni ikintu cyiza nacyo ni ikintu cyiza kuko hari igihe ushaka gutangira igikorwa wagera hagati ukabona n'abantu bakigushyigikiramo abakristo rero nabo bashyigikira kibeho n'imishinga yayo kibeho n'iki gikorwa twatangiye nacyo ni ikintu cyiza cyo kwishimira ikindi ibitangazamakuru namwe Patrice muradufasha kandi turanabashimira ntabwo muhema kudufasha uko mubishoboye na Radio Maria abo bose nabo gushimirwa kuko usanga babishyiramwo imbaraga kugira ngo cya gikorwa buri umukristo acyumve neza kandi akigira iki nubwo ngo byo gushimirwa byo ni byo gushimira byo ni byinshi hari cyakozwe kandi hari n'urugendo rwakozwe rugaragara rwatuma twishima kandi tukagira n'icyizere cyo ko ejo hazaza uriya mushinga uzaba wagiye mu buryo noneho rero tugana ku musozo w'iki gice cya mbere kugira ngo tunage mujye kutwereka muri chapelle y'amabonekerwa bwite abadukurikiye bahora bafite ayo matsiko n'ubuhe butumwa wageza ku bakurikiye Patrice TV muri iki kiganiro baba ari abo mu Rwanda ndetse no mu mahanga ubutumwa bwa mbere no kumubyeyi Bikira Mariya abakunda kandi natwe turasabwa kumukunda asoza amabonekerwa ku mugaragaro hari tariki ya 28 z'ukwezi kwa 11 1989 yageze ati bana banjye ndabakunda cyane ntimuzigere mupfusha ubusa urwo rukundo ese namwe murankunda ni ikibazo buri wese agomba kwibaza cyane cyane kuri uyu munsi ejo tuzizihiza Bikira Mariya ajya gusuhuza Elizabeti Mutagatifu tunizihiza isabukuru y'imyaka 21 y'ingoro ubutumwa naho abakristu
bagendera kibeho bakurikirana amakuru ya kibeho bumva bafite kibeho umutima nuko umubyeyi bikyamari abakunda kandi abahoza ku mutima n'umubyeyi utugira inama nziza utuburira utuba hafi uduherekeza mu rugendo rwacu rwa Gikristo ubwo butumwa buri wese abwa akire kandi abugira ubwe ikingenzi yumve ko bikira Mariya musaba guhinduka gusenga kwemera kushaho kwigiramo urukundo mu mutima we ndetse no kwakira umusaraba ashaka kumva agaciro kawo mu buzima bwe nk'umukristo ngo ubwo butumwa naha badukurikiye kuri Patrice TV mbifuriza umunsi mwiza wejo bikira Mariya gusuzeza beti mutagatifu n'isabukuru y'imyaka 21 iyi ngoro imaze ibayeho ishinzwe ihawe umugisha ku mugaragaro na Kiliziya y'i Roma ndetse by'umwihariko na Kiliziya y'u Rwanda. Nibyo rero abadukurikiye nubwo umusaserdoti atabivuze inkunga yanyu wayigeza kuri paruwasi ukabaza uti konti yo kwagura ibikorwa bya kibeho ni iyihe ahangaha kandi ibikorwa byo kwagura ingoro mu bye bicyamara kibeho ni igikorwa sanctuaire ya kibeho ifatanyamo na kampani yitwa U Plus bafitanye amasezerano hamwe na diocese ya Gikongoro birumvikana mu buryo bwo kwegeranya iyo nkunga kugira ngo ibashe kuboneka reka rero igice cya mbere tugisoreza aha noneho dukurikire igice cya kabiri aho uyu musaserdoti padiri Jean-Pierre Gatete umupadiri umuparotine agiye kutwereka noneho ibice bigize ishapere y'amabonekerwa nkuko abadukurikiye mwagiye mu byifuza reka tugaruke mu mwanya nkuko rotwe tubibabwiye ubu turi imbere ya chapelle y'amabonekerwa aho amwe muho umubyeyi Bikira Mariya yabonekereye mu guhera mu mwaka wa 1981 abana batatu b'abakobwa bigaga hano ndi kumwe rero na Padiri Gatete Jean Pierre agiye kutwereka ibice udusobanurira muri chapelle aho abana bararaga aho bapfukamye bagasenga ibice byose bigize iyo nguni ariko mu myaka ya 1980 guhera birumvikana ko hari byagiye bihinduka na byarabidusobanurira padiri turi imbere iyi chapelle mwatangira muyitubwira ndabona handitseho chapelle y'amabonekerwa ibise byagiyeho ryari ubundi hano hakorwaga iki iyi chapelle imeze gute ahangaha ni ikimenyetso kimwe mu bimenyetso bisigaye kandi gikomeye kuko hari ahantu hatatu h'ingenzi twakwita ingenzi hagaragaza amateka ya kibeho yego hari iriya doroto iriya refectoire twabonye mu mambere ariho yabonekeye bwa mbere ahagana saa sita na 3:35 ku mugoroba w'uwo munsi n'ubundi abonekera ahangaha arongera ababonekera konsere mu mureke iyi yari dorotoire aho abana bararaga ubwo rero uwo mugoroba n'ubundi abonekera Alphonsine mu mureke iyi ni dorotoire yari dorotoire abana bararagamo Bikira Mariya nawe yarahabonekeye ni hamwe mbere muri refectoire hari saa sita na 3:35 aha ho ryari ku mugoroba abana bagize muri dorotoire abana mu masegonderi baryama mu masaa tatu saa mbiri n'igice saa moya bavuye kurya yego arongera abonekera Alphonsine ngo n'ahantu ahantu wa kabiri Bikira Mariya yabonekeye twakwita ikimenyetso gikomeye ahandi rero ni ku imbuga y'amabonekerwa naho tuzaza kuhagaruka naho hantu hatatu h'ingenzi twavuga mu bimenyetso bimwe bisigaye bigaragaza padi tutari twinjira amabonekerwa abiri ku munsi umwe abana ntago babaye shocked ntago bikanze cyane byakiriwe guteye umunsi umwe ni ibintu bikomeye niba abantu babirebye kubera ko hari ababikurikirana dushaka kubikurikirana muri filime iyo tugaragaza y'amabonekerwa ntabwo ari ibintu byakindwa ahubwo ni ibintu byabayeho kubera ko igihe cyose bikemaye yatangaga gahunda bigatuma televiziyo binyamakuru baza bagafata amakuru yego twafashe rero mu 1:50 kugira ngo bigaragaze uko kiho byawe byifashe mu cyo gihe rero abana ntibari kubura kugira ubwoba sibye nubwo ngo ni uwo munsi wa mbere n'indi minsi yose uko abantu bagiye babyumva buhoro buhoro niko amabonekerwa yajya agatera niyo ngo ngite imvururu cyangwa se hari n'abavugaga umwuka mubi controversials yego byagaragaraga nk'ibintu bidasanzwe ikintu kidasanzwe gishaka guteza umwuka mubi cyangwa se impagarara
birashoboka kandi ko abana bigiraga hano batari aba Kristo Gatolika gusa harimo abandi bana n'abayisilamu n'abarokore n'abandi yego padiri rero nonoreka mutwinjize mu ngoro mudusobanurire ishapeli rero aho twita shapeli y'amabonekerwa bitewe nuko iyi ngiyi byatubyatwe nuko iyi ngiyi ari dorotwari yego ariko aha ngaha turaza kuhasanga igitanda cya hari hari igitanda cya Alfonsina cya Natalia bigaragara ko nyine nyuma yaho hafashwe iyi shapeli bayitiriye shapeli y'amabonekerwa kuko abana n'undi bazaga kuhasengera na nyuma bakomeje kuzajya basengera ntabwo bongeye kuraramo bararagamo bakaza no ariko bagahurira aho ngaho bakavuga agasengesho bagiye nko kuryama nk'uko twavugaga iyi ni shapeli y'amabonekerwa abantu benshi barayizi abantu bagendera kibo barayizi baza gusengeramo kandi bakahasabana n'umubyeyi Bikira Mariya igihe cy'amabonekerwa rero nk'uko nabivugaga yari dorotwari y'abana hariya mu nta ishusho ya Bikira Mariya niho hari hari igitanda cya Alfonsi n'umureke ubwo ni ukuvuga ko abadukurikiye barera ko yari ari mu nguni hari mu nguni hegereye idirishya none se ni ku gitanda cye ariko babonekerwa niho umubyeyi Bikira Mariya yabiyerekeye cyangwa ni yindi ngo nimwe hano ngo hariya nabanje kubereka ibice bimwe bigize aho tugaragariza abantu iyo baje gusenga yego bigaragaza amateka ngo ni hariya ndi kuvuga hariya kuko ariho hari hari igitanda cye akaba hari igitanda cya Natalia urumuri rwagumye rwaka mu gihe amatara bari bayazimije amatara yarazimye yego maze kuzimya amatara kuko wenda bumvaga ko Bikira Mariya atakije yego babona urumuri bo bariryamira abandi bana abantu bamwe kuko n'ubundi aha ngaha mu gihe cy'amabonekerwa urumva ko babaga bahawe gahunda ko Bikira Mariya azaza abantu benshi bagaturuka imihanda yose urumva aha ngaha hari hari yari dorotwari y'abana urumva ko n'ubundi igihe cy'amabonekerwa n'abantu barinjiraga rero nyuma bamaze kuzimya amatara hashize akanya abantu barasakuza ngo babone urumuri bose bararubonye cyangwa ni bamwe barubonye yego bamwe bakavuga ngo ntabwo ari urumuri abandi urabona ko ari agasimba gacana nijoro ntabwo ari agasimba gacana nijoro abandi bavuga bati ntacyo babonye nyuma y'amabonekerwa yandi yabayeho mu gihe Bikira Mariya arabasobanurira ko ibyo bintu byari bihari byombi ako gasimba n'urwo rumuri n'abantu babonye urumuri rwinshi hari abantu barafite ukwemera abantu babonye ku gasimba hari abantu bashidikanyaga mu kwemera umuntu yabonaga urumuri bitewe n'ukwemera afite mu bisobanuro by'umubyeyi Bikira Mariya naho abantu batagize icyo babona ni abantu batari bafite n'ukwemera niyo fenomeni cyangwa se nicyo kintu cyabayeho gituma ya nyenyeri tugateka turi garagaza atari umutako ahubwo bitwibutsa icyo kimenyetso cyabaye kuko cyatumye n'umuyobozi w'iki kigo wari waratangiye atabyemera none atangira kuva ku izima akumva ko hari ubutumwa budasanzwe muri dorotwari z'abanyeshuri abana ko barara sero y'imyaka hano bari bavanze cyangwa hararagamo abakuru haragamo ubundi ihe karasi icyo ntabwo nakivuga ngo hari hari icyiciro cy'aba ngaba cyangwa icyiciro cy'aba ngaba mu mateka ntabwo nabicukumbuye ngo mbimenye yuko abana bararaga n'uburyo bararagamo ariko icyo nzi no kwingiye rwarutwa noneho rero uru rukuta se rwo rwari rurimo uko turi kubona ni intebe hariya n'abakristo basengera ibi byo byajemo gute ngo nyuma mbonekerwa idorotwari undi yari ikintu gihurutuye birumvikana haguma gukorwamo ibyo bita mu kinyarwanda cy'ubu design kugira ngo bibashe gufasha abantu gusenga niyo mpamvu ibi byose uvuga byabayeho no kuba bacamo ibice
bikabaho kugira ngo nyine iyi ngi isigare ari chapelle irango nireka tuyigarukeho kuko batubwira ko ariho Anatalia Alfonsina niho Alfonsina ya amaze imitsi igera kuri 15 niko biri cyangwa 14 yego aho ngaho niho yararaga yego yego aha noneho mutweretse inyenyeri ikindi kimenyetso kirimo hano cyerekana iryo bonekerwa ry'umubyeyi cyamari mu chapelle n'iki ibimenyetso bigaragara cyangwa se navuga ngo bifatika hariya tubona hari ishusho ya Bikira Mariya hariho hari hari igitanda cya Alfonsine Mureke hariho hari hari igitanda cya Anatalia Mukamazimpaka ndetse n'iriya nyenyeri ishaka gufasha abantu kumva uko byari byifashe mu cyo gihe cy'amabonekerwa akaba ari inyenyeri ikimenyetso atari umutako ubundi tumenyere ko muri chapelle abantu bajyamo bagasenga hirya no hino ese amasengesho aberamo hano ni buri gihe cyangwa se ni imitsi iteganyijwe bigenda gute ahangaha buri gihe habera misa saa sita saa sita z'amanywa habera misa nyuma hakaba na gahunda z'abantu bashaka kuza gusengeramo ariko ku wa kane hakaba hari n'abantu baza gusenga itsinda ry'abantu baza gusenga rozari umunsi wose bagasengera muri chapelle ya mabonekerwa ariko hakaba n'abandi bantu bashaka kuza basaba ko bararamo bakaraha basenga izo nzego zitandukanye cyangwa se ibyo byiciro bitandukanye by'abantu turabigira hano ntabwo habura abantu bahasengera igihe cyose rwose babahari noneho tugarutse inyuma gatoya amabonekerwa amaze kubera hano abana bakomeje kuhasengera cyangwa se hagize ibimenyetso bishyirwa ku ruhande none abana kuko ibikorwa byo kwagura byo byari bitari byatangira nyuma yaho amabonekerwa amaze kuhabera hakurikiye iki byagenze gute bakomeje kuhakoresha nk'uko basanzwe bakoresha urumva ko n'amabonekerwa ubwabyo kugira ngo yemerwe yafashe igihe nyuma y'uko bigenda bifata intera yo kwemerwa bagiye bafata ingamba zo bangwa noneho twagize chapelle kugira ngo abantu bose baze bahasengere ariko murumva ko muri icyo gihe cyo kwiga abana bakomeje gukoresha dutware nubwo yaberagamo ibintu bidasanzwe batumvaga byabuzaga kuhara nk'uko rero Padiri Gatete Jean Pierre yarabitubwiye guhera ku itariki ya 31 Gicurasi igihumbi 1982 nibwo umubyeyi Bikira Mariya yahaye rendez-vous abana ko amabonekerwa cyangwa se kubasura bitazajya bibera muri chapelle tuvuyemo ahahoze ari dorotwari ahubwo noneho bizabera kuri iyi mbuga padiri iyi mbuga yo yari imeze gute hari ubundi hari iki nyuguhera ku itariki 31 z'ukwa gatanu muri 82 hakozwe iki byagenze gute yego nkuko nabibwira rero tariki ya 31 z'ukwezi kwa gatanu igihumbi kimwe 1982 nibwo umubyeyi Bikira Mariya yabahamagaye abereka noneho ahantu bagomba kujya bahurira ngo iriya nyenyeri nayo ntabwo ari umutako ahubwo ni igaragaza aho umubyeyi Bikira Mariya yagaragaje ko noneho n'ahangaha tuzayaduhurira si byo ubwo ngubwo abibabwiye umwe muri bo ajya kubibwira Musenyeri Gahamanyi yego Jean Baptiste yego amugezaho icyifuzo cy'umubyeyi Bikira Mariya ahangaha iki gisenge ntacyabaga ngo hari ibintu byinshi byagiye bihinduka iki gisenge kiza imbere ku ibaraza yego cyabagaho hari ibintu byinshi byagiye bihinduka nko kuvuze ngo hari hameze hate muri icyo gihe hari byinshi byahindutse nuko rero ajya kubibwira Musenyeri Gahamanyi amugezaho icyifuzo cy'umubyeyi Bikira Mariya twibutse abadukurikiye ko Musenyeri Yohani Batista Gahamanyi ni umwepiskopi wa mbere wa diyoseze ya Butare icyo gihe mwaka w'1982 kibeho
Gikoho yabarizwaga muri diocese ya Butare. Diocese ya Gikongoro izashingwa mu mwaka w'1992. Mwakomeza. Ye nuko igitekerezo cya Gahamanyi umva ko yakoresha podium. Ku podium yagizwe n'inshinge ndetse n'ibiti biyifashe. Rya ruziga mubona ntabwo navuga ari umutako nahari hashinze biriya biti. Byari bizengurutse kuko urumva podium ko ari koze nayo yari uruziga noneho agashyiraho inshinge asasheho inshinge kugira ngo bana bajye hejuru bagejuru noneho abantu babashe gukurikirana ibyo amubonekerwa bisanzuye urabyumva ko mu gihe cy'amubonekerwa byari bigoranye kuba abantu baje kureba hano muri dotwari irimo n'ibitanda irimo n'abana byari bigoranye kuba umuntu yakurikirana ibijyanye n'amabonekerwa ya kibeho birumvikana ko rero mu bushobozi bwe Gahamanyi yashyizeho podium kugira ngo abantu bajye baza bakurikirane ibyo amubonekerwa bisanzuye ariko padi aho aha ni muri dorotwari ni mu kigo cy'abanyeshuri abantu baturutse imihanda yose twamenye ko icyo gihe hari abamenye ubwo butumwa aturuka muri diocese zitandukanye ndashaka mu bushishozi bwanyu uko makuru mwagiye muyegeranya aba bana ntago byabashijeho none ku kubahungabanya bakumva birenze kwemera kwabo twibutsa dukurikiye ko uyu mujyi wa Kibeho turi kubona ntago ariko byari bimeze rwose birumvikana nibyo koko niyo mpamvu mvuze ngo kuba mu byibicyama yarabahaye ahandi hano guhurira byafashije benshi kuko igihe cyo mubonekerwa niyo wahungabana cyangwa wagira gute buri wese abashaka kumenya ashaka kubona ubonekerwa ugasanga hano ndahabaye n'umubyigano ntekereza ko abana bari barangije kubyumva nyine ko ni ikintu kidasanzwe kigomba kuzana impinduka nazo zidasanzwe tukagaruka none uburyo byavuye aya mabonekerwa yavuye muri dorotwari akaza ku mugaragaro en public bidushushanyiriza ko umubyeyi Bikira Mariya nawe yahaye abantu ubwisanzure kugira ngo bajye baza gukurikirana ibyo babonekerwa kuko abantu bose baturutse imihanda yose kuza bakabyiganiramo aha ngaha ntekereza ko nk'uko muvuze mu bishushozi ntekereza ko bitari byoroshye rero amabonekerwa y'uko itariki 15 z'ukwa 8 1982 yabereye hariya niyo mpamvu nyagarutseho ni amabonekerwa navuga ko akomeye cyane mu mateka ya Kibeho kuko n'umubyeyi cyama yagaragaye arira arizwa nuko aza dusanga tukamuhunga aza akabona ko amategeko y'Imana abantu bayagize amagambo y'abantu abona ko abantu banangiye imitima bigatuma nk'umubyeyi ababara akajyaho nakurira amabonekerwa rero yo ku itariki 15 z'ukwa 8 1982 yabereye hariya kuri podium aha abera kuri podium aho hari dukurikiranye amateka amabonekerwa hirya no hino dusanga habamo abahakana benshi ibyo twabibonye no mu mateka amabonekerwa y'Ifatima aho abayobozi abantu bakomeye bapinze amabonekerwa mu gihe abana batatu nabo babana batoya babonekerwaga n'umubyeyi Bikira Mariya Ifatima ngaho ntako icyo kintu cyabaye ubwo nshaka kuvuga ko no mu banyeshuri ubwabo bose batari abakristo gatolika harimo n'abandi mu yandi madini icyo kintu cyarabaye cyane nanyize umungukira cyane ariho kubera ko amabonekerwa ntabwo ari ihame ry'ukwemera amabonekerwa ni ikimenyetso ijuru riduha kikadukomereza ukwemera ariko ubwabyo amabonekerwa ubwayo ntabwo ari ihame ry'ukwemera niyo mpamvu abantu bayashidikanyaho niyo mpamvu abantu bashaka kubyima cyangwa bakabihakana aho ahantu hose habera amabonekerwa rwose ibyo byiciro by'abantu bahakana banangira umutima ntibibura hano Kibeho rero nabyo byabayeho kubera ko si no kuvuga ko byabayeho mu gihe gito kuko Alphonse ni umureka kibonekerwa abantu benshi ntabwo babyemeye kubera impamvu ebyiri impamvu ya mbere ya Alphonsine n'uwizaza izaza ni Kibungo muri diocese ya Kibungo yaba utudege tw'amayobera nk'uko babivuga bigatuma abantu babateba n'ibyo baba byamuteye impamvu ya kabiri rero Alphonsine ari umukobwa usanzwe wasengaga ibyo byabaga byabaye ngombwa bigatuma abantu bibaza ati buriya Bikira Mariya yabuze umuntu atuma aramutuma Alphonsine agasaba umubyeyi Bikira Mariya ko yabonekera undi mukobwa kugira ngo amabonekerwa ye ubutumwa bwe bwakirwe ibyo birumvikana rwose ko mu ntangiriro abantu bose batabyemeraga abantu bose basaga nk'ababihunga natariya mukamazima karere abonekewe hari ku itariki 12 z'ukwezi kwa mbere 1982 abantu batangira kubyemera kubera iki impamvu ya mbere ni uko
natayaruwe nahangaha kibeho ngo ni paruwasi ya Muganza yego ariko mbere ari kibeho bivuze ko ntahuriye na twa tudege twamayobera abantu batekereza noneho baravuga bati wasanga ari byo koko ikimenye kashe yo kubyemeza birabonetse yego impamvu ya kabiri rero nuko natari amukamaze imaga n'umukobwa wasengaga cyane cyangwa bamwitaga inzobere mu bijyanye n'amasengesho baravuga bati se kibi ntabwo ushaka gufata umuntu usenga bituma none abantu batangira kumva ko hari ukuri mubi mu butumwa butangwa ariko urumva ko yabonekeye natari amukamaze impaka amaze kubonekera Alphonsine Mureke inshuri icyenda zose abantu bagishidikanya abantu batarinjira muri bwa butumwa bwa kibeho bwa butumwa bwa bikiramana niyo mpamvu rero nari ngiye ndi kugusubiza ko abantu barashidikanyije n'ubu hari abagishidikanya urakoze cyane yego mwagiye rero mubikurikira mubyumva henshi ko mu gihe cy'amabonekerwa umwe mu babonekeye n'umubyeyi Bikira Mariya Anatari amukamaze impaka yafashe umwiherero arasenga imitsi 14 ikintu gikomeye ubundi kidashoborwa n'umuntu wari we wese Padiri turi kumwe Jean-Pierre Gatete agiye kudusobanurira byagenze gute kugira ngo afate icyo cyemezo yasengeye hehe hanyuma byagenze gute tugana ku musozo wa kimwe mu bice bigize ishapeli y'amabonekerwa Padiri mwakomeza icyo gisibo yagize cy'iminsi 14 ntabwo ari gisibo ubwo yashatse abone ibyo yasabwe n'umubyeyi Bikira Mariya icyo gihe yabimusabye ryari mu muri ayo mabonekerwa yakurikiyeho mu butumwa amwe mu bonekerwa yagize ibyo bikiramo yamusabye ko yakora iminsi 14 igihe gisibo cy'iminsi 14 mu rwego rwo kwikunga ubabare bwe n'ubwa Bikira Mariya mu nzira yo gukiza isi mu rwego rwo gusenga asabira isi asabira abantu agira uruhare mu babare iminsi 14 utarya ibyo nibyo ukaristiya yaha nibyo nangiye kugeraho kigaragaza ko koko n'ibintu by'amubonekerwa bitari ibintu biraho gusa n'Imana cyangwa se umubyeyi Bikira Mariya nawe yabaherekezaga mu byo wasabaga gukora icyo gisibo rero yagikoreye ahangaha nabonye ni muri ofisi ubu ngubu ariko mbere hari hari makumba yakurikiranwagamo nabariya abantu twavuze komisiyo teologike na komisiyo medikali kuko bagombaga kuba hafi ngo barebe ukuntu byifashe bamukurikirane kuko barebe nimba atawinda ataca ku ruhande ngo agire icyarya kugira ngo barebe koko ukuri muri ibyo ngibyo Pade hari ikintu gikomeye uwo Anatariya mukamaze impaka ni umunyeshuri muri secondaire ari yaremo wa kabiri cyangwa mu wa gatatu gutyo uwo mwana w'umukobwa ugiye gufata imitsi 14 asenga ntago byateye ikikango turi abantu abayobozi by'uburabishuri bivuga ngo ikikango navuze ngo ntigishobora kubura ariko ibyo umubyeyi Bikira Mariya agena hari uko bigenda bigerwaho havuyemo n'ubwo bumuntu bwacu niba mvuze ko habayeho komisiyo teologike akabaho komisiyo medikali ikurikirana bya hafi uwo mwana kujya wenda nihabugira n'ikibaha batabare bigaragara ko abantu bari bafitemo gushidikanya abantu bumva ko ibi bintu bidashoboka ku mwana w'imyaka 17 bumva ko ari ibintu bidashoboka ariko umubyeyi Bikira Mariya yamuherekeje mu masengesho y'iminsi 14 ni ikintu kigunda kugarukwaho mu butumwa bwa kibeho kigaragaza ibitangaza cyangwa se ibidasanzwe mu butumwa bwa kibeho tubyumve neza y'iminsi 14 yari gomwaga burundu gusa nta kintu yafataga ku munsi wa 8 nibwo yatangiye kuba yafata amazi ariko iminsi 14 cyari igifungo rwose cyuzuye aha hanyuma noneho yajyaga mu ishuri se kuko yari umunyeshuri birumvikana koko ashobora kuba atarigaga kuvuga ko yari yari mu cyumba akurikiranwa kuko ije nuko bukeye urumva ntabwo yari afite imbaraga zo kuba yaba yasohoka ngo agende yasohoka ngo akore izindi mirimo kuko urumva cyari igihe gikomeye kuri we bigatuma noneho hajyaho n'abantu bamusimburanwaho abaganga kugira ngo bakurikirane
imigendekere y'iyo minsi. Twibutse abadukurikiye ko Natalia Mukamaze impaka abahano ikibeho ni ikintu atakunze kugarukaho cyane, ariko dushaka kuzagira amahirwe nawe tukabimubazaho. Hanyuma se icyo kimenyetso ko yarisabye n'umubye Bikira Maria, hari cyo cyabayeye, hari cyo cyongereye cyakomeje mu kwemera gituma abantu bareka gushidikanya rwose kubahabwa ubutumwa n'umubye Bikira Maria hano? Yego rwose, kubera ko nabyumva nawe n'uyu munsi ubibwiye umuntu ayumva ko ari ibintu bidasanzwe, bikaba byanamubwisha ko hari ikintu gikomeye mu butumwa bwa kibeho. Kumva ko umuntu ashobora kumara iminsi 14 birasobanuka ko ubundi muri Afurika, kubera ari ahantu hashyuha, hari iminsi igenwa ko umuntu adashobora kuba yabaho cyangwa atanywa akicwa n'inyota. Ariko iyo ubibona, iyo ubisobanuye, iyo ubyumva ko byabayeho, ni ikintu cy'igitangaza kigaragaza ko Bikira Maria ubwe yahaga n'imbaraga abo yahaga ubutumwa kugira ngo babashe kubusohora. Mu by'ukuri ni kimwe mu bintu bifasha abantu n'uyu munsi, si muri icyo gihe gusa. Iyo usobanuye umuntu ko yamaze iminsi 14 ntabwo abyumva vuba, ariko mu kubyumva kugenda abyinjiramo ukwemera ko kukakomerera. Murakoze. Reka rero tugana ku musozo w'iki kiganiro tugiranye, mudusobanurira iyi shapere, mugire ubutumwa muha abaza kuhasengera, abagikomeje kugira inyota yo kuhasengera, tugana ku musozo w'iki kiganiro. Navuga ko abafite inyota yo kuza kuhasengera Bikira Maria abategeye yombi, mwisanzureho, muze mumwereke ibyo mukeneye, ariko mwitegure nuko n'umwitegure ko agomba no kubaha ibikwiye. Kibeho ni umurwa twahawe, Kibeho n'ahantu hatagatifu, umuntu yashishikariza abantu bose kuhagera n'abatarahagera bakahagera. Ariko tugaruka no kuri cya gikorwa cy'uko hagira ubwagukiro, niba tuvanga ibi n'ibiro, mu by'ukuri ni ahantu hagakwiye kugaragara nk'ahantu hubashywe, ahantu habereye ari ibimenyetso bitandukanye. Ariko ubu ngubu turayifashije kuko nta bundi buryo, kuvuga ngo inkunga umukristu wese yatera mu iki gikorwa cyo kwagura ibikorwa by'ingoro ni inkunga batewe umubyeyi Bikira Maria. Kibeho bizakomeza ibe Kibeho, kandi Kibeho nziza, Kibeho yakira bose, Kibeho itarobanura, Kibeho aho umubyeyi Bikira Maria yatangiye ubutumwa. Nifuza ko abantu bose bakwiye kubushishikarira, bakabumenya, bakabumenyesha abandi. Nkamwe muba mwaje hano Kibeho, muza buri gihe nk'abigishwa, ariko mugatanga intumwa, musakaza ahantu hose ubutumwa bwa Kibeho, ubutumwa mu gihe cy'amaya yatangiye hano Kibeho. Ndabashimiye rero ko mwafashe igihe nk'iki ngiki cyo kongera kuza gufasha abakirisitu gusura Kibeho bari. By'ukuri bari kugenda babona ibice bimwe na bimwe bigize Kibeho, bikabatera n'inyota, abahazi bakahakumbura, abatahazi bakifuza kuhamenya. Naha rero dusoresha ikiganiro twe twabateguriye Kibeho, ubutumwa n'iterambere. Turi Kibeho kwa nyina wa Jambo, aho dushimira cyane Padiri Jean-Pierre Gatete, umuyobozi wungirije w'ingora Bikira Maria i Kibeho. Mu gice cya mbere wadusobanuriye ibyo bishimira bagezeho cyangwa se ibyagezweho mu myaka 21 ishize Kibeho hahawe umugisha, ndetse abantu bakaba bamaze imyaka 42 baza kwasengera. Mu gice cya kabiri tukaba yadutambagije shaperi y'amabonekerwa, aho abana bararaga habereye amabonekerwa, kimwe mu gice mwifuje gusobanurirwa. Ndetse tunabona uretse muri shaperi y'amabonekerwa, twabonye cyangwa se twasobanuriwe uko umubyeyi Bikira Maria yahabahereye ubutumwa mwaka 1982, none amabonekerwa akava muri shaperi akaza ku mbuga bita imbuga y'amabonekerwa. Twanabonye kandi aho Anatalia Mukamaze impaka wigaga muri iki kigo wabaga hano na n'ubu gihari, aho yakoreye igisibo cy'iminsi 14 ariko akurikiranwa nk'uko byari byarasabwe n'umubyeyi Bikira Maria. Turabashimiye rero mwari kumwe na Maurice Bisengimana, ndashimira Liliane Ikuze na Aneta Mutuminka bamfashije kugira ngo iki kiganiro kigende neza. Tuzasubire mu biganiro bitaha. Bikira Maria, umwamikazi wa Kibeho, udusabire.